nakoze nk'abandi bana n'ubundi yanavukitse mu muryango w'abakobwa batatu n'abahungu bane nkura nk'abandi bana bifuza kugira aho bagera mvukira mu giturage mbura papa ndi mutoya nkiga primaire ndakura ndiga none ngeze aha ngaha wakuriye hehe primaire wayize hehe icyo gice cyo mu butoya Okay, iwacu ni Gicumbi hitwa Rutare niho nize na primaire amashuri abanza yose niho nayigiye kugira ngo umuntu abantu babona ino titre ya professor kugira ngo umuntu azayigereho abantu baribaza ibintu bishobora kuba bikomeye cyane cyangwa se bisaba ubundi bushobozi twagira ngo wenda mutunyuriremo muri urwo rugendo kugira ngo mugere kuri uru rwego ese mu ishuri byabaga bimeze bite nirihe banga mwakoreshaga twagira ngo muduhe urwo rugendo rwo kwiga kugera kuri iki kigero sinamya ko hari banga ridasanzwe ririmo byose biterwa na n'icyo wifuza kugeraho kandi n'amahirwe igihugu kiguha ibyo byombi ni gute ukoresha amahirwe igihugu kiguha igihugu kiduha amahirwe yo kwiga nangira n'ubundi narize muri primaire ndaruvuze kugera kuri iyo titre ya professor nabyo ni urugendo ntabwo ari ibintu ugeraho mu minsi mikeya ni urugendo n'ubundi nubundi narize primaire ndayirangiza niga secondaire nayize muri ecole sociale de Byumba groupe scolaire Notre Dame du Bon Conseil niho nayize yenda kwiga ko nize ndi umuhanga bituma narumvaga mfite n'indoto yo gukomeza amashuri nkagera kure ahashoboka kure kuba rero yenda nari umuhanga nabyo byatumye iyo ndoto yanjye ishoboka ndangije secondaire tumva nabonye na diplome ya mbere muri secondaire mpita mbona buruse yo kujya kwiga muri kaminuza y'u Rwanda ndahiga bisanzwe nize muri social sciences ariko specifically muri social work bona barayise inyito y'ikinyarwanda ngo niba rivugurura imibereho mbere twiga ntabwo byari bifite ikinyarwanda ariko njya mbona biga muri iryo shami bavuga ngo ni mwivugurura imibereho ariko ni option social work niyo nize ndarangiza muri kaminuza 2004 hari appel d'offre yo gukora myo nk'umwarimu ndaplayinga kuko naho nari ndangije ndi umuhanga icyo gihe bashakaga abarimu babiri mba umwe mu bo bafashe ntangira y'akazi ku itariki ya mbere kwa gatanu 2005 ukirangiza muri kaminuza uhita uba umwarimu muri kaminuza hanyuma ndiga 2007 mbona bourse kuri partnership na kaminuza ibifitanye na development agencies z'ibihugu bitandukanye nize kuri buruse ya Koika Korean Development Agency in South Korea niho nize masters ariko urumva kuko iyo uri muri kaminuza n'ubundi ndabyamfashije na za ndoto navugaga zo kwiga ugakomeza kuko niba uri umwarimu bigusaba kwiga kugira ngo nawe ushobore kwigisha ariko njye ntibyandemereye ahubwo yari opportunity nziza yo gukomeza kwiga nk'uko nabyifuzaga noneho nk'uko nanavuze n'amahirwe igihugu kiduha kuko izo cooperation zose ziterwa n'imibanire myiza igihugu kiba gifitanye n'ibyo bihugu urumva rero iyo ufashe opportunity igihugu cyaguhaye ukabihuza no kugira intego biragufasha niho rero na masters nayize nyine South Korea nyiga muri International Development Corporation with specialization on women and development ndangizayo 2000
chenda bibiri ni chenda ndangije ndagaruka bibiri na cumi menye ko hari izindi bourse zo kujya gukora doctor muri Sweden nanone muri SIDA nanone ni Swedish Cooperation Agency urumva ni yamibanire myiza igihugu cyacu kiba gifite bituma natwe tubyungukiramo iyo ufasha ayo mahirwe naho rero naho bashakaga babiri muri option nari ngiye kwigamo kuri University of Gothenburg naho mba muri babiri babaye selected naho rero mita 2010 nsubira kwiga PhD nyirangiza 2015 ndagaruka nyine njya muri kaminuza y'u Rwanda bisanzwe tigisha ariko hagati ngo yenda wambaje kuba professor bisaba publications no kuvuga ubugomba gupublishinga kuko ntangira nari assistant lecturer uva kuri lecturer ukajya kuri assistant lecturer ukajya kuri lecturer kava kuri lecturer ukajya kuri senior lecturer kava senior lecturer ukajya kuri associate professor kava associate professor kava full professor no kuvura ku buri step ugomba kwimara imyaka 3 kandi ukapublishinga kuko ari requirement kuri buri rwego y'umubare wa publication uba wanditse abanyeshuri bakurikiye wa supervisinze niba wayenda kuri masters cyangwa kuri undergraduate cyangwa se wakurikiranye mu bushakashatsi bwabo n'izindi service wakoreye kaminuza kuko muri icyo gihe hari igihe nabaye head of department ngarutse nabaye director wa center for gender studies ibyo byose barabireba iyo mirimo ukora yose bakayihuza n'ubushakashatsi no kwigisha n'uburyo abanyeshuri bakwapreciatinga kuko nyuma yo kwigisha bagukorera assessment byose ibyo byose bigenda bishingirwa kugira ngo ugende uba promoted. Uyu munsi uri minisitiri wanyuze muri urwo rugendo rwose hari umwana ukubona kuri televiziyo urimo utanga ikiganiro nka gutya urimo uvuga ibijyanye n'inshingano zawe wa mwana wenda uri kwiga wa mbere mu wa kabiri secondaire akibaza ati njye nzagera kuri rura rwego gute uwo mwana n'icyo wamubwira ko bizagenda gute kugira ngo abigereho icya mbere navuze dufite amahirwe yose ni byiza cyane kuvukira mu Rwanda kubera ko none uyu uri n'umukobwa hari ibihugu byinshi abakobwa batemerewe kwiga ariko siko bimeze hano amahirwe yose turayafite ni ukuvuga rero icya mbere wowe usabwa no kugira intego ukibaza ndifuza kuba iki ndifuza kugera hehe kuko iyo utazi aho ujya buri wese uje agukura mu murongo agukura mu murongo kuko udafite intego icyo rero nabwira umwana w'umukobwa undeba no kumubwira ngo this is the time fata amahirwe igihugu cyaguhaye mu ntoki zawe kuko arahari ubundi atagucika by'umwihariko tukiri kuri uwo nguwo mwana ukiri mutoya hari imvugo abantu bajya bakoresha bavuga bati urubyiruko abakiri batoya n'imbaraga z'igihugu ibyo bintu mubisobanura gute cyane n'imbaraga z'igihugu kuko ari n'imbaraga z'umubiri baba bazifite baba bagifite n'ubundi imbaraga zo gukora umubiri ntuba wagashaje ngo utangire gucika intege kandi no gutekereza ntiba wakagize ibibazo byinshi ntabwo aba yatangiye gushinga urugo ngo atangire abazwa minerivare renti n'iki abagifite fresh memory abashobora gutekereza n'imbaraga noneho z'umubiri arazifite no gutekereza ntarabazwa ibibazo byinshi no kuba it's time yabo yo kugira ngo bakore n'ikindi nanagihuza naho warovuze ati nk'ubona ugeze aho ngaho yandi kindi urubyiruko rugomba kugerageza kumva nuko umuntu wese wageze aho agera ntabwo abigeraho mu ijoro rimwe ariho nshaka no kugaruka no kuba bakwirinda ibishobora kubashuka kugira ngo ashake kugera ku bintu vuba kandi bisaba igihe kuko ibintu wenda umuntu aba yaragezeho mu myaka 20 ntabwo abigeraho mu myaka 2 ni ukuvuga byose n'urugendo ariko rwa rugendo rufite intego rufite aho rukuganisha kugira ngo uje wese atagukura mu murongo cyangwa akaza gushutuka ati ibi ngibi wabibonejo no ni step by step ni kandi nk'uko nabivuze igihugu cyacu kirahari n'amahirwe yose arahari wenda Professor Jeannette w'imyaka 15 ugiye kumugira inama kakanya ni ihe nama wamugira namugira inama ko bishoboka kandi ko imbere ari heza ndavuga ko imbere ari heza kubera ko iyo ndebye igihugu cyacu urugendo kirimo kunyuramo ngenda ngeje none se ndiba nari mukuru narabibonagaho
ukareba aho igihugu cyacu cyari kiri icyo gihe naho kirahangaha ni ukuvuga rero ibyiza biri imbere kandi aho igihugu kigeze ahangaha uwo Jeannette uvuga imyaka 15 niwe uzakomeza ibitubona ndetse akanarenzaho niwe uzaba ari ministre w'abakozi ba leta n'umurimo niwe uzaba ayoboye ikigo runaka ni ukuvuga no kuvuga ngo ibyiza igihugu cyagezeho niwe biri mu biganza kugira ngo afashe ntibisenyuke ahubwo byikuba inshuro nyinshi wenda hari abantu babona abayobozi nk'uko nguko kibaza se pari yo kuba mu biro kuri tere mu manama ubundi mwanya utari uwo w'inshingano zanyu za buri munsi mu gukoresha gute muri gukora iki nkore ibintu bitandukanye nkore ibintu bitandukanye ndasoma kenshi ari igihe nsoma ibitabo byaba ari ibijyanye na bya bindi navuze nagiye nigamo bitandukanye ari bijyanye n'ubushakashatsi ari bijyanye na ihame ry'uburinganire n'iterambere ry'umugore ariko ibyo ngibyo nta bisomye nshobora gusoma n'ibindi bimfasha gutera imbere kwa kundi gutera imbere nk'umuntu personal growth gutera imbere mu mitekerereze mu mikorere mu myitwarire ngira ngo burya ubwenge burarahurwa niko bavuga ya ntabwo bavuga ngo nageze iyo njya buri gihe hari icyo wunguka iyo usomye cyangwa se iyo uganiriye n'abandi icyo ni kimwe nda mu byo nshobora gukora kuba nasomye ibitabo bitandukanye by'abari ibyo bijyanye na research cyangwa se n'iterambere ry'umugore ariko n'ibijyanye n'iterambere ryanjye nk'umuntu mu kazi ndetse no mu myitwarire ikindi ndenda nabonye umwanya nkunda kugenda n'amaguru ya kugenda juste nk'ahantu ubi nkahazunguruka nkamenya hari iki hageze gute ya kirimo bibiri imwe nkunda ikindi ntabwo njya nkunda kwicara ubusa ibintu by'ubukorikori ibintu by'ubukorikori bijyanye na decoration bijyanye no gukora muri jardin gukora mu ndabo kugira gutenda bikunda cyane ntabwo njya ba board ntabwo nshobora kubura ikintu nkora cyane nkunda gukoresha intoki ya tabo wasomye gishobora gukeka ko gishobora gufasha n'undi muntu wenda uzabona iki kiganiro ni kihe cyangwa se niba ari birenze na kimwe nta kibazo ko nasomye byinshi zo bunakuramo iki yende buguhereza umva nasomye byinshi mu bitabo bitandukanye muri bya byiciro byose navuze ku buryo bigoye guhitamo kimwe ngo nta kirokomanda umuntu ya wenda dusoza hari inama ugira abakiri batoya urubyiruko by'umwihariko ndumva arizo mwasorezaho ngira ngo nari nabivuzeho gato andi mu kuvuga ko icya mbere urubyiruko rumenye ko igihugu kirahari kandi kirabakunda na za ngamba nyinshi nyinshi wagiye umbaza zigenda zifatwa wenda abantu bamwe bakazi commentingaho cyane zose ni ziba zigamije kubaka umuryango nyarwanda tunahereye no kuri rwa rubyiruko no ku bato babyiruka kuko tuzi ko imbere h'igihugu hari mu biganza by'ababyiruka kandi n'imibare irabigaragaza nibo benshi dufite mu gihugu niba rero abo tutabubatse ngo tububikamo ba banyarwanda kuko abanyarwanda umuntu nyamuntu wa muririmbyi arya niba avuze ngo umuntu nyamuntu ya abanyarwanda nyabanyarwanda bashobora kuzakomeza legacy y'igihugu kugira ngo ibyo igihugu kigezeho bikomeze kandi ntibisenyuke ni ukuvuga rero abato ko opportunity zirahari amahirwe arahari igihugu kirabakunda bo bagira intego nicyo tubifuzaho kandi natwe nk'abakuru igihugu ababyeyi turahari kugira ngo tubashyigikire